Nari benshi, ariko sha Tagenda atsa. Sha n'ikibazo mbonyera. Nanjye ndaguma aho ngaho. Umva, nta nimba birutse aha ngaha gusa, nimbona kimugwatiye nanjye ni inzira. Oya, ni wowe wateye umukobwa wanjye inda. Umva, gira gira gira, vuga vuga. Mwaramutse. Amakuru yanyu? Rero mbahamagaye kugira ngo mbagire inama, namwe murabibona. Muri kumva? Rero hano abantu bameze nabi kabisa, abasore bameze nabi, mwakwitwararika cyane. Ndagira mwese inama kabisa, wowe nawe. Nanjye se? Nawe. Izo nama sinzi pe, ese njye ndumva bitandeba, ndumva wabwira umunsi abasore bazamuhaye nanjye ko nduzi. Mwese kuko nawe wakwirinda, kuko nawe abakobwa bashobora kugushuka ukabona kibaye ikibazo. Nzi ko kuva kera uko meze ntankunda akavuyo k'abasore, numva ntaba ahantu hatuje, nashaka nkaba njyenyine nta n'ikibazo. Ntankunda akavuyo k'abasore kandi Ese uzabishobora? Nzabishobora, nahereye kera nkiri umwana ngashyira Rwose ntacyo. Nizere ko uzitwara neza. Rwose sinabikora, nawe urabizi. Nakomeje mu mirimo yanyu. Salama jamaa. Salama. Umeze gute se bro? Wifunze amawe se, byagenze gute? Wapi man, ibintu byaducanze. Wabyanze? Muza mwikandagira. Ah, wapi man, twakandagiraga ubutaka da, nta bintu. Twaziye ku butaka. Dore n'izuba riba ryabaye nabi, uracyavuga. Man, ibintu byaratwakiye. Byaranze gute se? Umuntu asigaye areba hejuru gusa. Ibintu bizahinduka man. Niko bimeze kabisa. Sha ewane, njye numva nta nigendera byebye. Ntabwo ubonye umubebe utambutse man? Ntabwo ubonye umubebe utambutse? Aya yanjye y'ijuru, Izuba ryamanutse riratambutse, wowe uri kuranga. Ryamanutse? Ryamanutse neza, umubebe aratambutse hariya. Uramubonye serious? Kandi mbonye, umva wa mu brother wawe. Ye, umva se. Ebwana. Izo nkuru ngenzi kuri graphe ni uguhita abyibuha yumva. Abyibuha yumva? Neza neza bigaruka. Wazambwira se nkaguherekeza Biza aho? Automatically bihita biba ako kanya. Rahira. Ni ukuri. Atawe, izo ni imboga zeza, twagiye ahubwo. Nge reka ngende nzikoze graphe ye. Isi ya none. Tugakesha buvuye he buriya? Akorore mu bintu byo kwisokoza gusa, nta kuri dajya buriya. Nzagukubita sha, uvuye Nta he kigera buriya? cyawe, ahubwo igira icyo mbazaho. Watetse? Oya, wembaza aho mvuye. Ngaho mbwira, uvuye he se ahubwo? Umubwire rero. Kuva mu gito icara, Mareka ashyira mubwire. akabuno hano. Garafure, mbonye umukobwa. Ye? Niba ari marayika, niba ari umuntu, njye byancanze. Ni ukuri abantu wagira ngo ni izuba bagiye batereka hariya. Mbega umukobwa we! Cyakoze reka ntubwire n'ikindi, Imana inarema, ndabyemeye. Ngo ni izuba, ye, izuba riramanuka buriya. Ibyo biroso byawe, iki kintu kiroso uri kubona? Ewe, dore Iki ariko. ngiki. Yewe we. Reka sha, uri umwana, ntugakure hano ku bwanwa bw'abakuru. Umva, nutigira idage araza avimbire muri icyo kiroso cyawe kabisa rwose. Ye, iwabo ni he se ahubwo? Eh? Iwabo ni he ahubwo? Urasabwa kunkurikira Ndagira gusa. tujye. Urasabwa kunkurikira byonyine. Ngaho se tugenda ahubwo hakiri kare. Iwabo ni he? We vayo gusa, vayo. Wereke marayika, umva. Sha, nta mbwa bafite. Imbwa gusa, ibi bintu utangiye kubwira ngo imbwa ni Oya, nta kibazo, tugende. Aho wasanga uri imbwa cyangwa Tocha wanjye. Arega wimbwira ngo twite twanahageze, arega siko ndiko nawe wagira ngo uri gufata ifoto, byagenze gute? Eh? Ewe sha, nkubwire pe, sinzi nanjye. Tugende nyine. Nari benshi, ariko sha Tagenda atsa. Manya. Si tutari kumvara cyangwa tuhatere n'umugeri Imana. Eh? Si wowe unzanye se ibanzamo nyine. Ngwino. Kabisa rwose biragaragara rwose ko uyu mwana pasiteri ko nawitonze cyane. Muri abaye ndaje kanze mwe munaganira. Nta kibazo. Basi kanze twicarane gatoya. Erega sindyana nanjye mfite buriya amavuta. Amavuta buriya ndayafite. Urashaka ariko urabizi uri mwiza kabisa. Kibana we, uriya ntabwo ari garafure rwose mbona nkurikiza n'ubwo yacyagiraga. Kibaba we ndeba ukuntu icyo cyegereje umwana raka. Urabizi yankoze hano buriya ni amavuta ari kukwinjiramo. Okay, ntiwongere no kunywa sibyo? Ntacyo bitwaye erega nawe. Ntabyo nshaka ariko. Wanze? Kiriya ni ikibizo mbonyera. Nanjye ndaguma aha ngaha, umva nta nimba birutse aha ngaha, gusa nimbona kimugwatiye nanjye ni inzira. Nta kuntu yanjyana umwana kandi ari njye wamurangiye, never, ntabwo bibaho. Ariko do gira hano ntacyo tuya kanshiraho nta kibazo ntabwo byaba. Ibaze papa asanze nabishyizeho akaguru siko yavuga. Ntabikora we se ahubwo ntabikora kuri mama wawe. Asanze nabishyizeho akaguru aha ngaha muri salo. Ahubwo kugira bibe byiza akatugira mu cyumba. Tugende. Tugende. Nuko Dawidi aha umuhungu we Salomo icyitegererezo cy'ibaraza ry'urusengero n'icy'amazu yarwo. Manzi, urabibona ukuntu umushika wawe buno asigaye yitwara? Ndamubona kabisa, nanjye mbona yarahindutse. Si ubundi wowe umubona? Nanjye mbona yarahindutse cyane pe. Sinzi kabisa Imana. Aline, go hano, ihute kandi tebuka, akora gushaka. Aline, bite byawe? Sinzi kibazo. Sinzi ko nabivuga ariko ndatwite. Uratwite? Papa, kuri pe ndatwite. Uratwite? Mwana, ninde? Ngiye ngiye mumenye. Oya. Oya, gake yewe, gake yewe. Gakeri wayo. Gakeri uraho mukarasi ngewe. Ntabwo. No. Gakeri uraho. Gakeri. Gakeri ngiye ndamuzi papa, ndamuzi. Uriya ni umukarasi. Ni umukarasi. Abana yikorera imifuka, ngaho nawe umva icyo kibazo n'icyo. Umbwire ko umuntu uko agiye kudusebya koko. Uri kugenda ari byo. Manuka. Gakeri. Gakeri ni wa. Ako hano bereka mwabantu Gakeri. Nakwica nakumena umurenga. Vana. Wihuse. Yangu tena. Oya. Weho. Oya, wowe wateye umukobwa wanjye. Gira. Vuga. Na papa ntatera inda. Ngo iki? Ushatse kuvuga ko uno mwana none se ni Mariya uyu nguyu? Uyu ni Mariya. Uyu ni Mariya. Uvuge ko none inda yaje nk'iya Mariya. Nyine ngewe. Ariko rero. Oya. Ndarenganye. Ahubwo narakomezamo n'indi wembe si. We krokodile wewe. Basi. Uzongere habe. Ubundi navuga ngo ntuzongere wamaze kubikora. Jewe nabuze icyo kuvuga. Tanga ibisobanuro bizima nubwo we weho ujya gutera umwana wanjye udashaka. Vuga uko byagenze Mureke mbabwire. Kwanza mbere ya byose mureke mbabwire. None se ubu pasiteri reka mubwire. Uwo mukobwa wawe yavuyeho ibanga. Ujya kurinda warakara icyo koko. Ubusha.